Basi reka basi nkurebe, basi nkurebe gusa. Urebe iki? Ushaka kureba ubwambure bwanjye? Ubwambure bwanjye, not ubwawe. Apana kano kanya, ntabwo byakunda. Yewe, barumva atari ngombwa nyine bajya bahora bakumburanye rimwe na rimwe. Gusa ujya kumara ni ibiki? Ubwo nibagiye kubana, bagiye kubana baracyakumburana we. Aho nabyo mbaba uri kubayo. Ntabwo ntekereza ukuntu ibintu twabiganiriyeho, sibyo? Rero kuba wampamagara ngo nze ugamije kuryamana nanjye, right? Ngaho ugenda. Hmm? Ese wanyumvise? Nta kibazo, genda, nzategereza igihe nzabanira nawe, nzihangana, nta kibazo, genda. Ako nizere ko utababaye. Nkaba ndimo guseka, ndishimye. Wacu waragiye. Uburyo najya kumwambarira ubusa Yesu ngemereye. We, ahubwo mva nkubwire, genda ukimuhe, ukimuhe akibone. Siko niko nabifashe ku munwa we. Cyakoze muri amashyano pe. Abantu banyuze mu mategeko bagasezerana, bakambikana impeta, ntawe baba bataniye n'umugore n'umugabo babana. Hariya wemerewe kumucyura mu nzu iwawe, iwawe aho uba muri ghetto, mukaba aba yabaye umugore wawe, akwima gute?